bagemeza ko urwego rw'ubutabera rumaze gutera intambwe ishimishije ndetse bakifuza ko Minisitiri mushya w'ubutabera yakomeza guharanira ko inzira yo kubona ubutabera iba ngufi cyane. Urabona iyo umuntu yageze imbere y'ubutabera aba yabonye umwanya wo kwisobanura. Ikibazo gihari ni ugutinda kubona umwanya wo kwisobanura nicyo, ariko nabyo mbona ko bituruka yenda ku bwinshi bw'imfungwa. Niko mbibona, ingorane ni ugutinda kugerayo nta kindi. Mu rwego rw'ubutabera nyine ni uko bajya baca imanza zitabera, nicyo uko barenganura umuntu, kuko iyo ukuri guhari ntabwo uri guca. Abanyarwanda bavuga ngo baca umugani ngo ukuri guca mu ziko ntigushye. Nkaba nsoje ikivi cyanjye muri Minisiteri y'Ubutabera. Ariko mu muhango w'ihererekanyabubasha, Minisitiri ucyuye igihe Johnston Busingye yavuze ko hakiri ibigomba kongerwamo imbaraga muri uru rwego rw'ubutabera. Bifite ibyaha by'inzaduka bigenda birushaho kuba byinshi, bamukurikira uko polisi ihangana nabyo, uko RIB ihangana nabyo, uko bijya mu nkiko. Ibyaha birimo ibiyobyabwenge, birimo ushimuta abantu, trafficking n'ibindi bigenda bizamuka bikoresheje ikoranabuhanga. Ibyo byose dukeneye kurwana nabyo, ntibizaturusha imbaraga. Dufite ibyaha birebana na genocide, birimo genocide denial, tugomba guhaguruka tugahangana nabyo. Harimo gukurikirana abanyabyaha bakoze genocide cyane cyane bari hanze y'u Rwanda, ibyo tugomba gukomeza iteka dukurikirana uko bikorwa. Hari reforms zikenewe muri correctional service yacu, hari umurongo ngira ngo umaze kugerwaho aho ikwiye kubigana, hakeneye ingufu. Ishuri ryacu ryo guteza imbere amategeko ILPD naryo rikeneye ubufasha bwihuta kugira ngo rishobore gukora neza misiyo yaryo. Raporo ya World Economic Forum yo muri 2017 yashyize u Rwanda ku mwanya wa 23 ku isi mu gutanga ubutabera. Minisitiri mushya Dr. Emmanuel Ugirashebuja avuga ko agiye kubakira kuri politiki igihugu gifite kugira ngo akomeze intambwe cyateye. Ubundi akazi ka ministeri habari politiki runaka abantu bakoreramo, ubwo niyo murongo tuzakomezamo, turebe ibisabwa yuko hashyirwamo izindi mbaraga tuzishyiremo, turebe ko twakomeza tukajya muri politiki nziza yashyizweho kuri Minisiteri y'Ubutabera. Hari nka politiki zimwe na zimwe nk'iriya mwumvise bavuga ya criminal justice, ya ADR, ibintu byo kunga n'abandi, ni politiki ziri mu nzira zizanozwa. Ndizera yuko izo ngizo nazo ari kimwe muri politiki z'iyi Minisiteri, kandi ziri no muri politiki za leta bigomba gushyirwamo imbaraga. Ubwo nabyo ni ibintu tugomba gukurikiza. Dr. Ugirashebuja Emmanuel w'imyaka 45 kwa gatatu nibwo yarahiriye inshingano zo kuba Minisitiri w'Ubutabera. Ku itariki 17 Nzeri nibwo Perezida wa Repubulika yamuhaye izo nshingano ngo asimbure Johnston Busingye wari uzimazeho imyaka 8, we akaba agiye guhagararira u Rwanda mu Bwongereza. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.